muhaye kaze nanone kuri Bias Drive TV. Bintu amwe yamwe zabumenyereye bageze bigana bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uyimuhwe. Gira ni gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwana natwe. Ukuntu mudushyigikira, ukuntu mutubaza ibibazo, ukuntu mbese mugenda muduha inkunga itandukanye ibasha kugenda itugeraho uko bwije n'uko bukeye. Rwose turanyuzwe ku bwanyu. Turakomeje rero mu cyigisho cyiza cy'ubuzima ariko mu bijyanye no kwiteza imbere. Kuva mu kwezi kwa gatanu twatanye icyigisho cyo kugira ngo tukorane umurava dutere imbere. Twihaye intego y'imyaka itanu. Hari abantu bashyashya bagenda baza rwose babona ibyigisho bishyashya, nagira ngo rero namwe muze dufatanye uru rugendo. Ibintu ngiye kuvuga uyu munsi bisubiremo ibintu byinshi njya kuvuga ntabwo ari ibintu umuntu aba yize mu ishuri. Nagize umugisha yuko nize amashuri ngira diploma mu burezi n'imibare n'ubugenge rwose mu mathematique na physique, nkagira licence muri comptabilité, nkagira na masters muri management. Ariko ibintu byinshi mbasha kuvuga ntabwo ari ibintu nize mu ishuri. Ibintu nta hantu tubyiga, utazagira ngo rwose hari n'ahantu rwose uzabyiga. Mu ishuri twiga kuba abakozi beza, tukaba abakozi b'inyangamugayo. Ariko mu bintu biduteza imbere ntabwo tubyiga. Utagira ngo uzatera imbere kubera yuko wenda ukorera amafaranga menshi. Muzabicunga mu birebe neza ko abakorera amafaranga ya buri kwezi niba abantu b'abakene ba mbere babaho. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye iki kintu mugiye agaciro. Turifashisha ibitabo nkunda gusoma, igitabo cyitwa Think and Grow Rich ndetse cyanditswe na Napoleon Hill, ikindi cyitwa Rich Dad Poor Dad cyanditswe na Robert T. Kiyosaki ndetse n'ikindi cyitwa The Richest Man in Babylon cyanditswe na Thomas S. Grayson. Ni ibitabo bitatu ushaka gutera imbere rwose ukabibona. Kuri internet bijya biboneka ariko rwose ubaye utanabifite wampa email nkabigushakira nkabikoherereza. Ubwo rero nshuti zanjye rwose ibi ni ibitabo byiza. Tujye kurebera hamwe rero ibintu bitandatu bituma utaba umukire, bituma utazaba umukire, bituma utazigera umukire n'umunsi umwe. Ibintu bidahindutse. Iyo mvuze kuba umukire, uyu munsi hari urwego urimo kandi igihe cyose umuntu wese aba yifuza gutera intambwe akazamuka. Ibintu ubikurikije buri mwaka uzajya wibona hari ahantu urimo kugenda ugera. Buri mwaka ya myaka itanu uyihaye kuva uyu munsi cyangwa se n'abayitangiye kuva mu kwa gatanu, byanze bikunze bizagera hari ahantu ugeze. Ikintu cya mbere gituma utaba umukire, wanga abakire. Buriya iyo wanga abakire urwo rwango bafitiye ni energy mbi uba urimo gukurura. Kuba rero wanga abakire nta n'ubwo ushobora kuba umukire, nta n'ikintu wakora kugira ngo ube umukire. Ni ngombwa rero yuko ahubwo ukunda abakire kuva uyu munsi. Tangira ukunda abakire, tangira ugenderane n'abakire, tangira rwose umenye amabanga abakire bakoresha kugira ngo bagire aho bagera. Abantu benshi iyo bakize baravuga ngo bagiye kuzimu. Iyo ari umugore baravuga ngo afite ibigabo bibasha kumwinjira bikagenda bimuha ku mafaranga. Yaba ari umugabo we bavuga yuko ajya kuzimu cyangwa se afite abashugamami ahura nabo. Najya nkubwire neza yuko amafaranga araboneka mu gihe utekereza neza yuko aya mafaranga wayabona kandi nta hantu uzayakura uretse ku bakire. Hari serivisi wakorera abakire bakakwishyura ukagenda utera imbere. Rero niba wanga abakire, heba nta bukire uzigera ugira. Ikintu cya kabiri, ugira ubuntu butiza urugi. Hari abantu bafite impano rwose yo kugira impuhwe bagatagaguza. Iyo ufite impano rero yo gutanga, yo kugira ubuntu, abantu barakumenya ukajya ukurura abantu badafite umumaro. Ba bantu baje kugusahura, baje kurya ibyawe. Niba uri umuntu ukunda kujya mu kabari, uzakurura abantu rwose kuko bazi neza ko iyo winjiye mu kabari kose ugezemo urangura inzoga zose zirimo. Bazakwirukankaho mu gihe bazi neza yuko ufite amafaranga ushirwa rukwiyamaze. Ubagurira amakoko, ubagurira amafi. Uzakurira abagore n'abakobwa baje kuyahekenya, nta mumaro bazakumarira. Rero niba ukunda kugira ubuntu butiza urugi, uzajya ukura imbura mumaro. Kugira ubuntu ni byiza ariko gutiza urugi ntabwo ari byo. Ubasha kwikundira umuntu ukumva ushaka kumufasha. Buriya umuntu uzanabigushimira.
ariko rero hari abantu ubasha guha ibintu byawe ukabaha ubutunzi bwawe bakazajya birirwa bakuvumira ku rujyo yuko wiyemeye uba wirase menya abantu bugendana niba ugira ubuntu butiza urugi bigune bifate ujyuha abantu babikwiye ujyuha abantu babona neza ubona neza yuko bakeneye gutere imbere ari inkunga ubahaye kugira ngo batere imbere bagira ahantu bagera ubundi bajye bashima Imana yuko yagukoresheje kugira ngo ubafashe ariko abantu birirwa baza kurya gusa ibyawe buri munsi bakagusura uzabicunga iyo ufite amafaranga bakitsi bari mbese amafaranga yawe arabahumurira kuko witwara n'ubundi bigaragaza ko ufite amafaranga haza abantu rero baje kurya amafaranga yawe kugira ubuntu butiza urugi rero bikanagaragara neza yuko ukunda no kuguriza abantu bazakwambura batazakwishyura rero ibyo bintu niba ukunda kugira ubuntu butiza urugi uhana batabikwiriye ngo bakuvumira ku rujyo ntabwo uzigera utera imbere ntabwo uzaba umukire kintu cya gatatu kugira amafaranga menshi kuri konti hari abantu benshi baba bafite amafaranga abyigana kuri konti ariko nta kintu bayamarisha ni ngombwa rero ko ugomba kwiga kugira umushinga wabyarishamo ari amafaranga ufite kuri konti wibaza nicyo uyamaza bikakuyobera bigatuma n'abantu baza kuyakuguza kuko bazi yuko uyafite kuri konti uzabicunge umuntu ufite amafaranga kuri konti abantu bakaba bazi yuko ufite amafaranga uzabona abantu benshi bayakuguza kandi bazanakwishyura cyangwa niba kwishyura bakwishyure nabi bivuze rero ngo ni ngombwa ko amafaranga yose ufite kuri konti shaka umushinga uyabyarishamo andi mafaranga niba ari ukugura amazu uyasubiza niba ari ukugura amashyamba utemesha ibiti niba ari ukugura ibibanza niba ari ukugura imirasire simbizi ariko amenya ngo amafaranga yose ufite kuri konti arimo araboreraho nta kintu ari kumara wakaba yabyaza umusaruro cyangwa se mu kimwe utegereza abantu bazaza kuyakwaka bayakuguza ntibazakwishyure usubire ku isuka ikintu cya kane kugura ibintu udakeneye umuhanga umwe yaravuze ngo iyo ugura ibintu udakeneye kiye kizagera hatezwe cyamunara ibintu ukeneye usubire ku isuka ni ukuvuga iki rero uzabibona hari abantu badatinye no gufata umwenda kugira ngo bagure amamodoka badakeneye kugira ngo birye ku bantu bari abantu no kwiryaho wereka yuko wagafashe cyangwa uri umukire ese urimo urakora ibintu bitari byo kubera ko nta nubwo banakwitayeho ubwo rero umuntu ukeneye gufasha umuntu ukeneye kwepresiona n'umugore wawe n'abana bawe n'umugabo wawe n'abana bawe ntabwo ari abandi bantu niba rero ukunda kugura ibintu udakeneye izo modoka ukagira ngo ni umutungo umumodoka buriya y'umwenda nta nubwo ari n'umutungo ndetse atari n'umwenda umodoka ntabwo ari asset tabirite tubyita asset ahubwo igihe cyose muri finance imodoka ni liability kuko igushyira mu myenda uhora usohora amafaranga ugura essence uyoza ugura ama pièce pièce de rechange imodoka rero ni umutungo ugomba kugura ibindi bintu byose ufite akari byo biyikugurira kandi akari nabyo bigura essence akaba ari nabyo bigira gute akaba ari nabyo bibasha kugura pièce de rechange ntabwo ugomba kugura imodoka kuya ngo urye ku bantu icyo kintu gitekerezeho niyo mpamvu rero hari ibintu ugura bikagukenesha ugahora uguza amafaranga yo kugura essence ukahora uguza amafaranga yo kugura pièce de rechange n'ubuswa rwose ibyo ngibyo abantu rero abadamu inkweto imyenda ugasanga afite amagariderobe yuzuye amaprakari yuzuye imyenda atambara adakeneye ibyo bintu rero iyo uhora ugura ibintu udakeneye biragukenesha kuko igihe kizagera inzu urimo bayiteze cyamunara kuko wagiye ugura ibintu udakeneye kandi niyo ufite n'umwenda w'inzu ugomba kwihangana ukizirika umukandara y'amafaranga yo kugura inkweto n'imyenda ukajya uyongeranya none ubwo umwenda ugashira hakiri kare ubwo rero ukagura ibiryo kuzuza stoke ibyo utazarya bikaburira muri stoke ubundi ukamena mu ngarani ifumbire rwose ikaboneka udashobora no kubiha umushonji ibyo bintu byose ni ibintu bikuru ubutindi n'ubukene bikagukenesha ibintu byose rero niba ukunda kugura ibintu udakeneye bizagukenesha n'ahantu bizakugeza abagabo rero bajya bafata n'imyenda rwose kugira ngo urugo rutere imbere abagore bagafata muri amafaranga bagujije kugira ngo akore umushinga bakaguramo imyenda bakaguramo inkweto bakakira abashyitsi batumira abagore bagenzi babo kugira ngo babigeho bakagura ibintu badakeneye bakajya guhahira mu mashopu ahenze cyane kugira ngo berekane ko ari abakire nshuti yanjye kugaragaza yuko uri umukire ntabwo bikugira umukire
nkuko umuntu utwaye yapareye mu gatuza nawe mugira umufotografi rero ku bintu byo kugaragaza kuri umukire kwigira umukire n'ahantu bikujyana ahubwo biragukenesha ibintu rero nshuti zanjye ni ukubyitondera ikintu cya gatanu umuco wo kuguza no kuguriza iyo ubasha kutabaho ubuzima ngubaha ubuzima bw'amafaranga wabonye cyangwa ari munsi yayo wabonye uhorura umukene ukwezi yo kwashize ujya kuguza abantu kandi ubizi neza ko amafaranga uhembwa adashobora no gukemura ibibazo byawe ujye no kugira gute ujye no kubishyura biragoye rero ihora uguza ukoresha amafaranga nabi none ukagura ibyo udakeneye ukarya ibintu bitari ngombwa cyane bidafite n'umumaro byica ubuzima noneho bigagusubiza kwisuka bivuze rero ngo imuco wo kuguza ni umuco ukenesha abantu mu buryo batazi nubwo wajya kuguza banki hari igihe uguza banki amafaranga ukayakoresha nabi ugasubira kwisuka kurushaho ikindi abantu bafite umuco wo kuguriza abandi uraguriza umuntu kubera ko azi kufite amafaranga amafaranga wakamugurije wakayashoye mu mishinga agahora amafaranga yawazenguruka yunguka ayandi niyo mpamvu rero uzahora mu bukene kuko uguriza abantu niba nakwishyura cyangwa bakakwishyura nabi uraguriza umuntu ibihumbi ijana wahembwe wakoze wavunitse yaya kukwishyura akaguhishyura igihumbi kimwe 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 kugeza igihe azashiriramo kuguriza rero abantu batari n'inyangamugayo bigusubiza kwisuka nibura nongo uzakwishyura igihumbi kimwe kimwe ntacyo ariko ibaza abantu ribangahe uguriza kandi nibakwishyure bakaguheza burundu nagira ngo rero ugire ikintu wiga wiga noneho kubyaza amafaranga umusaruro kugira ngo abantu nibajya baza bajye basanga amafaranga utayafite kuko n'ubundi uyafite ufite uwo muco wo kuguriza ntabwo uzayabima rero icyo kintu mukimenye neza kuguriza abantu birakenesha cyane cyane yari abantu batashobora kwishyura neza batari inyanga mugayo abantu bose mujye mubohereza hehe kuri banki buriya banki iyo uyigujije ibasha guteza ibyawe ariko umuntu uzambura rwose uba urimo kumukenesha nawe rero nimba abantu bakwambura iga kutongera kubaguriza yuguriza umuntu ubizi neza yuko ari ufasha urimo kuma kugira ngo atere imbere kandi wakwishyurana neza mutanagoranye wari uzi neza kuguriza umuntu mugahitamo babanzi aho kugira ngo ugure amafaranga rero ubure n'umuntu wareka noneho amafaranga ukayamwima kubera yuko akenshi umuntu iyo wamwimye amafaranga ntabwo abikwangira iyo wamubwiye ko ari umujungu ufite urimo kuyakoresha ariko yamuhaye ahita yiga imitwe yo kutazakwishyura mugahita muba abanzi kandi amafaranga yari yayatwaye ntayakwishyure kwinda rero biruta kwivuza icyanyuma kurya amagi aho kurya inkoko ni ukuvuga iki rero abantu b'abakozi akenshi iyo abonye amafaranga yose ahita yatera imirwi akayahama ibintu byose agashira bigatuma asigara agira gute arimo kuguzaguza abandi bagenzi be ikintu cyiza rero nuko amafaranga yose wahembwe iga kubaho amafaranga ari munsi niba uhembwa ibihumbi magana atatu nibura 20% yayizigame ubundi noneho ugire amezi runaka ya mafaranga wazigamye urebe ikindi kintu yashoramo niba udafite umuco wo kuzigama rero ukarya amafaranga yose wabonye nukuri mu minsi iri imbere n'ahantu uzaburi ariko iyo uwize kurya amafaranga yabyawe n'amafaranga washoye uhora amafaranga mu mufuka wawe ukaba uri umukire niyo mpamvu tikuyosake yavuze ngo earn money keep money and multiply it bona amafaranga uyagumisha mu mufuka kuyagumisha mu mufuka ni ukuyabyarisha andi none ukazajya urya ayo yabyaye nibyo twita kurya magi aho kurya inkoko kuko n'ubundi umuntu waguze inkoko akayirya biba birangiye ariko waguze inkoko ikatera amagi akajyajya ya magi abafite amahirwe yuko ya nkoko izakomeza kumuhereza ya magi niyo mpamvu rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese nta kindi kintu ushobora kubambwira mu byo ntavuze yandikira muri comments niba umushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho nshuti n'abavandimwe igiciro kwa namwe bakubona nge dofate uwimuhuye naho ubutaha muri video ikurikira. Bye.